bakunzi ba Estate Trustmate, uyu munsi tuje gusobanura indirimbo Will You Marry Me cyangwa se Marry Me, n'indirimbo yahogoje benshi ndetse inakunzwe cyane muri iki gihe. N'indirimbo yaririmbwe na Ryvanny kutoka kule cya Tanzania. Mbibutsa gukora subscribe, share ndetse mukaduhereza ibitekerezo byanyu kuri comment, kubera ko nabyo ni ingenzi mu buryo bwo gushyigikira YouTube channel. Mbibutse ko IST Trustmate. Ndumva nagukira umugore kubera ko ni wowe muntu wenyine numva nareba iyo mbyutse mu gitondo. Ati nanone nka numva nagusoma gusa ijoro ryiza. Ubundi iyo ukunze umuntu, ubundi wakagombye kubikora nk'uko mbikora. Kuba nagushyira mu mago ni cyo kintu kimwe ari ukuba insigaje. Ati ese ubundi urumva wambere umufasha? Siku nyingine tu ati iyo minsi tuje macho yangu yatazama mboni zawe, amaso yanjye arimo yerewe imboni zawe. Ati uku niko natekereza urugendo twasoje. Sina mwingine mukunzi na wundi mfite nyizera mu mutima wanjye ni wowe rukumbi. Imana nidukomereza urugendo tuzagereye amahoro. Ni byinshi wanyihanganiye ndabizi, ariko nawe wibuke ko hari byinshi nakubabariye kandi urabizi. Ukunyuranya kwacu ndetse n'imbaraga nke zacu, ibyo byose byatumye urukundo rugwa. Kuva nakoreza ibaruwa nari ngukuriye y'inzitizi buriya, ati ubucuti bwacu, urukundo rwacu, ibyo byose byavuyemo amarira y'urukundo. Ati nzakwitaho nk'imboni y'ijisho ryanjye. Ati ubuziraherezo ube urubavu rwanjye. Ati nagushyize umutima wanjye wenyine, wowe mukunzi. Ati ni wowe soko y'ibyishimo byanjye. Ati aho ugiye hose uri kumwe n'umutima wanjye. Ndakwinginze mukunzi ntuzigere unsiga njyenyine. Mukunzi wanjye ndakwinginze. Ati ubu ngubu nangiye ubuzima bushya, mbutangiranye n'umukunzi wanjye umufasha wanjye. Ati kandi niteguye kuba nashira amakoko kanjye kanyuma ndi kumwe n'umukunzi wanjye. Ati ntangiye ubuzima bushya, ndi kumwe n'umufasha wanjye. Ati kandi nanone niteguye kuzapfa nkiri kumwe n'umukunzi wanjye umufasha wanjye. Ati ese wambere umufasha? Ati wambere umufasha? Ati wambere umufasha? Ndakwinginze mukunzi mbwira yego. Wambere umufasha? Wambere umufasha? Wambere umufasha mukunzi? Ndakwinginze mukunzi mbwira yego. Mbibutse gukora subscribe, iyi ni Estate Trustmate. Mbibutsa no guta share ndetse na comment, kubera ko ibitekerezo byayo ni ingenzi. Ati nasohoje amasezerano kandi nageze no ku ntego zanjye. Ndabona urumuri rw'urukundo rwacu arurimo rushashagirana cyane. Ndagira ngo mpereze abandi impano ariyo y'urukundo rwacu. Ati ndimo ndabona urumuri. Ati kumwenyura kwawe mu gisirimbo, ibyishimo byacu birabanejeje rwose. Ndagira ngo nebere imfungwa muri gereza y'urukundo rwacu. Ntangiye ubuzima bushya, nzi kumwe n'umufasha wanjye, kandi niteguye kuzashyira amakoko kanyuma ndi kumwe n'umukunzi wanjye. Ati ntangiye ubuzima bushya, mbutangiranye nawe umufasha wanjye, kandi niteguye kuzashyira amakoko kanjye kanyuma ndi kumwe nawe. Ati ese wambere umufasha? Ati wambere umufasha mukunzi? Wambera umufasha? Ndakwinyiza mukunzi mbwira yego. Ati wambera umufasha? Wambera umufasha?
ndakwinyiza mukunzi mbwira yego.